ndya mu matwi ibyumbwira n'ubupfapfa cyono hinduka ntacyo ubwo utaramenya ntacyo utamenya niba utaramenya umuntu ari nkundi umuntu ari nkundi kimwe nawe umuntu ari nkundi uri umunyabwenge mbwira nawe kuba umwirabura ukaba umwera ukaba uriwe wabihisemo kuvuka mu bakire cyangwa ukavuka mu bakene si wowe wabihisemo sinumundi wabiguhitiramo nukuri mba nk'urugamba yaguhanze yonyine niyizi kandi by'ubimenya ubimenye ntacyo uramenya ntacyo uramenya ubwo utaramenya ntacyo utamenya niba utaramenya umuntu ari nkundi umuntu ari nkundi kimwe nawe umuntu ari nkundi eregura bica bigacika muri rubanda ubabwira ko ubwoko bwawe buruta ubw'abandi uracyajijiriwe kutigera ku bana b'inyange baduhaye urugero rwiza twese ku muntu ari nkundi ntacyo uramenya ntacyo uramenya ubwo utaramenya ntacyo uramenya niba utaramenya umuntu ari nkundi umuntu ari nkundi kimwe nawe umuntu ari nkundi udakunze ngo akunde uwaruza yakunda imana atigeze arabukwa reka kumutoteza n'ikiremwa cyayo ko wisanze niko nisanze ko wibonye niko nibonye ntawe uhitamo ubwoko n'igihugu ntawe uhitamo arakoze Ruremire na bagenzi be Ruremire Focus na bagenzi be byumva uhore Daniel Ngarukiye Daniel na Ben Ngabo ndetse na Masamba abo bose batugejeje iyo ndirimbo nziza nubwo habaye ingorane z'ibyuma ntikomeze kumvikana neza bati ntacyo uramenya niba utaramenya ntacyo uzamenya ko umuntu ari nkundi kimwe nawe ibyo bintu byo kumenya niba utazi ko umuntu ari nkundi kimwe nawe ntacyo uramenya nta n'icyo uzamenya
ati nta wahisemo havuka, ati kandi udakunda uwo aruzi babana nta kuntu ashobora kuvuga ko akunda Imana iyo ataruzi, ati uko wisanze niko nisanze, ati nta wahisemo ubwoko avukamo, nta wahisemo igihugu avukamo. radiyo ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement, dufite saa 9 z'amanywa n'iminota 5 isaha za Washington DC, saa 3 z'ijoro n'iminota 6 none ibaye 6 isaha ya Kigali, Brussels na Paris, saa 2 z'ijoro n'iminota 6 isaha za London. n'umunsi turi kwa gatandatu tariki ya 15 Nyakanga mwaka wa 2017. tukaba dukomeje kugeza ku bakunzi ba radiyo ishakwe amagambo akomeye yavugiwe i Brussels tariki ya 1 Nyakanga mwaka wa 2017, bisobanura ko hashize ibyumweru 2 gusa. ayo magambo akaba yavugiwe mu muhango wo kwizihiza isabukuru ya 55 y'ubwigenge bw'u Rwanda, no gutangaza ku mugaragaro ivuka ry'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. Dr. Rudasingwa rero muri uwo muhango wari umaze gutorwa na bagenzi be kugira ngo ayobore iryo shyaka rishya nyine ishakwe Rwanda Freedom Movement. yafashe ijambo avuga ibintu bikomeye, ati twizihize isabukuru ya 55 y'ubwigenge ariko tureba kure. muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe, ushinzwe radio, itangazamakuru na communication, hamwe na Dr. Theogene Rudasingwa, perezida w'iryo shyaka ryashinzwe hashize ibyumweru 2, ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. ntekereza ko Theogene ataraboneka si muruzi muri studio, ariko turaba dutangiye ikiganiro, naza kuza ndamubaha abasuhuze. Nkuko natangiye mbivuga, dukomeje kugeza ku bakunzi ba radiyo ishakwe ibyavugiwe muri uwo munsi mukuru wo kwizihiza isabukuru y'imyaka 55 u Rwanda rubonye ubwigenge. twagiye tubagezaho amagambo anyuranye, by'umwihariko twagejeje ijambo rya Bwana Ndahayo Eugene wungirije perezida w'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. ijambo naryo rikomeye cyane ryacukumbuye amateka y'igihugu cyacu, bikaza kugaragara yuko ibintu byo kudakorera abanyarwanda ahubwo hakabaho gukorera abampatsi ibihugu bikomoka kure muri za rucunshu, bikaba byarakomeje bikokama igihugu kugeza amagingo aya ngaya. bityo rero muri kimwe mu bisubizo gikomeye cyane hakaba hagomba kubaho gushyiraho ubutegetsi bukorera abanyarwanda mu by'ukuri, budakorera mbere na mbere bampatse ibihugu. ijambo rya Dr. Theogene Rudasingwa yavuze mu magambo yavuze ko tuzakomeza kubagezaho, havuzwe amagambo akomeye cyane rwose tugomba kubagezaho, ndetse tukafata n'akanya ko kugira ngo tuyaganireho na ba nyirayo cyane cyane. Dr. Theogene naboneka mu kanya turaza kuganira kuri ino jambo rye, ariko mu gihe ataraboneka ndaza kuba ndishyizeho mutegereje. icyo gihe yatangiye ati dushimire abantu bose bitabiriye uno muhango. noneho nyuma yo gushimira abitabiriye uwo muhango no kwibutsa nyine ukuntu kwizihiza isabukuru y'ubwigenge bw'igihugu ari ikintu gikomeye cyane, kabone n'ubwo muri ayo mateka harimo akaga kuri bamwe mu banyarwanda, ariko ko nta mpamvu n'imwe yo kutizihiza uwo munsi mukuru udasa n'iyindi, kandi buri gihugu cyose kigira, uretse muri iki gihe wagira ngo ku Rwanda icyo kintu nyine nicyo kutitabwaho, kikaba mu by'ukuri ari ubumuga bukomeye cyane, ubumuga bukomeye mu rwego rwa politiki no mu rwego rw'imibereho n'imitegekere y'u Rwanda. ijambo rya Dr. Theogene Rudasingwa kandi riratanga n'impanuro zikomeye zishingiye ku bintu 5. hari kugira umutima w'ubumuntu, nkabiya mbese twatangiye twumva muri ya ndirimbo nubwo itabashije kurangira ko impamvu ntanasobanukiwe neza, n'impamvu za tekinike ntasobanukiwe neza.
iriya ndirimbo ya Ruremire yaririmbanye na bagenzi be ba Byumvuhore, ba Ngabo Ben, na Bangarukiye Daniel. Iyo ndirimbo rero nziza cyane rwose, ivuga ko umuntu ari nk'undi. Nabyo wagira ngo hari Dr Theogene yari yayumvise mbere yo gukora iryo jambo. Ndamwumva Dr Theogene gatoya, ariko ntabwo ari we n'undi uri umuhamagara. Ndagira ngo rero dukomeze kino kiganiro twumva iryo jambo rye. Aratangira ati hari ibintu 5 byangombwa cyane tugomba kugenderaho: kugira umutima w'umuntu, kugira umutima wo kwihangana, kugira umutima wo kwigisha no kwiga, kuko umwigisha mwiza ni nuzi kwigira kubo yigisha no ku bandi. Cya kane ati kugira umutima w'umucuruzi, kugira umutima w'umucuruzi ariko utari umucuruzi nyine umeze nk'uriya w'umudutsiko twagiye tuyogoza u Rwanda ku ngoma zanyuranye, bikaba noneho byarahumye kumera ari kuva hazaho agatsiko ka FPRDMI. Kugira umutima w'umucuruzi rero no kugira umutima w'umucuruzi ucuruza neza, umucuruzi wumva ko inyungu y'uwacuruzaho nayo ari ikintu cy'ingenzi. Bityo akavuga ati nzacuruza ku buryo burambye bwiza, kuko n'uwo ncuruzaho nawe akuramo inyungu akanezerwa. Kugira umutima w'ubucuruzi ariko kutitekereza gusa, utekereza n'ucuruzaho. Cya 5 muri ibyo bintu bikomeye cyane yatugejejeho muri iyo nama ikomeye, izo nama zikomeye yatugejejeho, hari kugira umutima wa discipline. Aho avuga ati nta discipline iriho ntacyo abantu bose bageraho. Bya bihugu byose bikomeye tubona, Ubufaransa, Ububiligi, Amerika, abo bose cyane bagiye biha intego bakayubahiriza kubera discipline babaga bafite. Bati rwose iki kintu tugomba kugitezukaho, tugomba kugikora uko twagisezeranye, tugashyira imbaraga zacu zose n'umutima wacu wose. Icyo kintu cya discipline ni nacyo rero cya 5 Dr Theogene Rudasingwa, umuyobozi w'Ishakwe Rwanda Freedom Movement, yagikomeyeho cyane. Akaba yarashoje ijambo rye asaba buri wese kujya yigomwa byibuze buri munsi minota nk'icumi byashoboka irenzeho, kugira ngo atekereze kuri izo ngingo zose, kuri izo mbuto Ishakwe Rwanda Freedom Movement yiyemeje kubiba. Buri wese akumva kandi yuko kuba ariho abikesha Imana, ko atari afite ubwenge burenze ubw'abatakiriho bahitanywe na biya bintu by'intambara zinyuranye zayogoje Abanyarwanda n'u Rwanda. Ko ayo mahirwe ukiriho wese agomba kuyafata rwose nk'ikintu gikomeye, akumva afite inshingano yo kugira ngo ibyo abatakiriho batashoboye kugeraho agomba we kubikora. Uwo mukoro rwose ukaba udusaba gutsinda urwo rugamba twiyemeje, tugendera kuri izo ndangagaciro nyine dukomeyeho. Ibyo rero nyuma yo gushimira bagenzi be yavuze rwose ayo magambo, tukaba tugiye kumva iryo jambo rye. Nizere ko muri urwego rwa tekinike biri budushobokere, kuko mbonye dutangiranye n'ibibazo. Reka twumve ijambo rye, noneho n'aba yabashije kuboneka tuze kumwumva nawe asobanura, mubaza kugira ngo asobanure ingingo zimwe na zimwe. Kubashimira rero namwe bavandimwe mwahuriye aha ngaha, kubera nyine ko murumva uburemere bw'umunsi uretse kwibuka ubwigenge bw'Abanyarwanda mu Rwanda. Tukaba noneho hari iki gikorwa cy'ingirakamaro twongeye gushimangira, ariko tumaze igihe muri uru rugamba, ntabwo turi babasha kuri bene izi ngamba. Ubwo rero nagira ngo mbashimire kuba mwaje mukumva nyine n'ubwo butumwa bushya dufite bwo kubabwira ikindi kibi cyo dusangiye. Muri ibi byose nagira ngo nashimire Imana.
nshimira imana kuko ku giti cyanjye ndi umuntu wemera kubera ko ubuhamya bwanjye abenshi dukorana murabumenyereye kandi muzi ko mbuhagararaho cyane. Impamvu nta yindi ni uko mbona ko imana niyo yaturemye twebwe abemera, kandi imana niyo mu by'ukuri iduhora imbere. Ntabwo ari n'ibintu gusa by'abanyamahanga, murabizi nk'uko y'abanyarwanda kuva kera abazungu sibo batwigishije imana. Imana y'u Rwanda yahozeho kuva kera, na ba sogokuru na ba sogokuruza barayivugaga. Ibyo rero nkaba nshimira imana kuko ari itugejeje ahangaha, kandi mpamya ko izakomeza kutuba imbere mu bikorwa byo duteganya gukora, kandi duteganya gukora tutireba ahubwo tureba imbere cyane, ubwo tudashobora no kurebesha amaso, ariko imana yo irahabona. Hari umuntu wari umwami ukomeye cyane mu mateka y'abayahudi, umwami witwaga Solomoni. Mu isengesho rye yasabye ko imana yamuha ubushishozi, ikamuha ubuhanga kugira ngo azashobore kuyobora abantu mbese yayoboraga nabo b'imitima inangiye. Abantu bagira imitima inangiye ntabwo ari abanyarwanda gusa, ku isi hose mu mateka babayeho. Nabyo rero nagira ngo mu by'ukuri uko duteraniye aha turi abayobozi, turi abayoboke, mu buryo dutangiye reka dusabe imana mu by'ukuri ngo iduhe ubushishozi, kuko imitima yacu tubiziranyeho iracyanangiye cyane. Ibi bintu rero dutangiye ni ibyo kugira ngo twigohotore muri uko kunangira imitima yo gusa nk'abakurikirana cyane ibikunze kudutinda no kutuyobya, ariko cyane cyane ibintu bishingiye ku rwango rukomeye cyane abanyarwanda bamaze imyaka myinshi cyane basa nk'aho babibye. Ingaruka zabyo nta zindi rero ni izi ntambara z'urudaca tubamo, ni ubuhunzi tubamo butajya burangira, ni umwiryane duhoramo utajya urangira. Buri bantu muri generasiyo yose ikunze kuzivuga ko izarangiza icyo kintu cy'umwiryane n'amacakubiri ashingiye ku moko n'uturere, ariko bisa nk'aho byatunaniye. Ubwo rero kuba natwe uyu munsi twongeye kuvuga ngo twiyemeje twebwe nk'abanyarwanda n'abazadukomokaho ko tuzakomeza gushyiraho iryo tafari cyangwa se urwo rubariro rwo kubaka iyo nzu nshya, iyo twita u Rwanda tuzabanamo mu mahoro, tukabanamo mu bwuzuzanye, tukabanamo mu bwubahane, tukabanamo mu mahoro, tugasangira agace na kenshi. Iyo nyota ni uko gutekereza ejo hazaza niyo dufite uyu munsi, nibyo mwumvise mu byo iri tangazo bamaze kubagezaho. Mu by'ukuri nibyo twavugaga, kandi tukabivuga tuzi ko bifite uburemere cyane. Ubundi abantu bakunze gutekereza mu gihe cya bugufi cyane, ariko mu by'ukuri iyo ugiye kureba umuntu yaremwe ari umuntu uzamara imyaka mike cyane ku isi. Urambye kuri iyi si cyane ikintu kimwe ariko kiriho amashami atatu numva nashimangira benshi bagomba kuba bavuzeho uyu munsi.
nari narateye uturabyo tw'urukundo umunsi umwe hadukira amajyambere ababwira amajyambere abatoza amajyambere amajyambere ndabaramukije rubyiruko baramukije mugira amahoro barumuna bacu Rwanda rw'ejo mugira u Rwanda rwababyaye ubu muribaza rubyiruko ejo nzamera nte ejo nzatungwa n'iki kubutaka bw'ubari ingume ku ishuri ry'ubu ribona umugabo ko nuribonye bitagitsirika inzara ku bucuruzi butisukirwa amashyirahamwe yanga akatunanira inzira y'amajyambere zabiyihe imibereho ye izashoboka ite amajyambere ababwira amajyambere abatoza amajyambere amajyambere sukwigomeka sukwigenga ku mafaranga samakote na karuvati sukwigana abanyamahanga televiziyo samamodoka sumurundo w'amafaranga amajyambere duhora tuvuga amajyambere duhora duharanira ni kagatambwe ka buri munsi ka buri kwezi ka buri mwaka gahunga ubuzima kagane bungu inzira zayo zifite ingeri nyinshi imyuga yose n'ubukorikori ubuhinzi bwiyuguruye bukadutunga bukanasagurira amasoko inganda nziza gahoro gahoro kuticwa n'inzara kurwanya ubujiji kuberwa n'umuco w'umurimo ubutabera mu gihugu ndetse n'amahoro muri rubanda amajyambere ababwira amajyambere abatoza amajyambere ntagerangira amajyambere n'urugendo rugamije kurushaho kumererwa neza mu
n'ibibatanya musangire ingendo igana ibyiza bimuvugurure koperative ariko cyane cyane mwivugurura ubwanyu mu bitekerezo mwirinde gucika kuba babyaye mwisunge kominire zibashyigikire abatoza hamwe no kwita ku bidukikije isuku ku mubiri no ku mutima mubiharanire udacogora amajyambere ababwira amajyambere abatoza mbikuye ku mutima n'akanama ka kivandimwe cyo nimukomere ku bunyarwanda mizero y'igihugu amajyambere ababwira amajyambere abatoza amajyambere bavuga yuko abeza babyiruka mu myaka yose nyamara wowe hongoza ntuntabura agahinyuka bituma nkuratanya mibwa igikundiro bituma nkuratanya igikundiro wakuze ukuzi neza wenda ibyiza wihabye cyane uko matanye ingabire zigukundisha isi n'ijoro bituma nkuratanya mibwa igikundiro bituma nkuratanya mibwa igikundiro nagusanze mu birori maze mbona umuserutse neza undi utwambitse umunega maze ubwuzu bukadusaba bituma nkuratanya mibwa igikundiro bituma nkuratanya mibwa igikundiro
genda wambara ikamba kundi ukeshe bagenzi bawe wirakanye umuryano komeza ukunde kutwibuka bituma muratanya bibwa igikundiro bituma muratanya bibwa igikundiro sanganwe ishema ryinshi mu masabukuru yose utwibutsa urugwiro rw'ibihe twabanye byose bituma nkurata nyamibwa igikundiro bituma nkurata nyamibwa muvandimwe Joseph uranyumva ndakumva neza muvandimwe Theogene byatugoye cyane byangoye cyane kuza muri studio nuko ngira ngo nabyibagiwe ntakimenya uko baza muri studio byanze cyane ikiganiro nagitangiye cyari kimaze nka hafi iminota 30 mu by'ukuri nagikurikiranye numvaga ari na kugerageza kukuvugisha nkumva utabyumva Akushwida nta kintu ntabwo nari nkuruzi na gato ntabwo byegumereka kuri muri studio ntabwo byagaragaraga twakomereza rero aho wari ugeze aho nari ngeze reka ndebe niba ijambo ryawe ubwabyo ni nari narihagaritse kandi ntabwo nzi ahantu ryari rigeze uko ntekereza komereza kuko numvise muri introduction wavuze biriya bintu bitanavuze ndetse unabisoza ubwo igihe cyadushiranye wenda ntiwakongera kusubizaho wenda wareba niba hari ibibazo mbaza cyangwa se comment nabikubaza ibibazo yego nshobora no gusubiramo muri izo ngingo nkazisubiramo ko wagiye uzivuga yes hanyuma tugahita ubu turi muri studio deja turi muri studio rwose turi muri studio neza abantu bari batwumva bagomba kuba batwumva urakoze cyane nyine ibibazo twabigize bya studio ariko ijambo ubundi abantu bari batangiye kuryumva hari ibintu bitanu washatse kugeza ku banyarwanda bari bitabiriye uriya munsi mukuru ibintu bikomeye cyane bitanu ikintu cya mbere bavuze ati abantu bagomba kumenya ko turi imbere na mbere abantu mbere yo kuba abanyarwanda yo kuba abatutsi yo kuba abahutu yo kuba abakiga yo kuba abanyenduga turi abantu ukavuga uti kubona umunyarwanda agenda akica undi umunyarwanda akagira urwango rutuma atekereza buri munsi ko kanaka agomba kwicwa cyangwa guhunga uwo muco wagiye uranga abategetsi bakomoka muri utwo dutsiko kuko wari wikomye ikintu cyitwa udutsiko cyagiye kizambya igihugu utariko rero twebwe nk'abanyarwanda usanga mu by'ukuri n'ubwo muco ukomoka muri utwo dutsiko uwo muco waradusakayemo ku buryo usanga umunyarwanda atifuriza undi amahirwe ugasanga mu yandi magambo rwose utwo dutsiko twaranduje abanyarwanda ugasanga abanyarwanda twarabaye ingwate z'amoko ingwate z'uturere kandi ibyo byose ntabyo twaremye mu by'ukuri twarabyisanzemo ku mugani w'iriya ndirimbo nari natangije ya Ruremire na bagenzi be babyumva uhore ba Ben Ngabo bitwa ba Daniel indirimbo nyine ivuga ati umuntu nk'undi ati twisanze turi muri iki gihugu ntitwagihisemo twisanze turi mu bwoko n'ubu ntitwabuhisemo nawe rero muri iryo jambo ryawe niko wabivuze uti
ntabwo umuntu yagombye kujya kwica undi ngo arare rwose amajoro amushakira ibibi cyangwa amwifuriza ibi. ati umututsi yisanze ari umututsi, niko wavuze. umututsi yisanze ari umututsi, umuhutu yisanga ari umuhutu. umutima rero, uwo mutima w'ubumuntu niwo tugomba gutangiriraho, kuko turi abantu mbere yo kuba abahutu, mbere yo kuba abatutsi, abakiga, abanyenduga n'abandi nk'abo. Ibyo bintu barabivuze cyane, mbere yo kuba abagande, ibyo bita abagande muri iki gihe, abasopecya n'andi mazina abanyarwanda basigaye bakunda kwitana. Ibyo byose nitwe tubigira ibibazo. Ati nubwo utakoresheje iryo jambo rya diversite, iyo diversite rwose si ikibazo, ni twebwe kibazo muri icyo kintu cyacu cyo kubura umuntu. Ati umutima rero w'umuntu niwo niko wavuze, uti niwo tubuze, kugira ngo mbere twumve ko mbere yo kuba ibyo byose turi abantu, kandi tugomba kwifata nk'ibiremwa by'Imana, ko tutagomba kwambura abantu ubuzima mu mwanya kandi tutaranabubahaye. Uwo mutima wawutinzeho cyane, ndagira ngo uze kongera kubigarukaho. Ikintu cya kabiri wagejeje ku bari bari aho ngaho, bavuze ati tugomba kugira ukwihangana guhambaye, cyane cyane ko turi mu bibazo bikomeye, ibibazo bitubaza cyane, bikomoka mu mateka yacu. Aho ntiwagiye za rucunshu nk'uko mugenzi wacu Ndahayo Eugene ukungirije mu buyobozi bw'ishakwe Rwanda Freedom Movement. Ntabwo aho wahereye za rucunshu, wahereye muri za 59, uti na nyuma yaho 59 na nyuma yaho, uti rwose mwumva ukuntu abanyarwanda twese twakubititse, abanyarwanda, abatutsi, abahutu. Ubwo ngubwo byose ntibabivuze, ariko buri wese yumva ko bavuga abanyarwanda, abatutsi, abahutu, ndetse n'abatwa tudakunze kuvuga ko nabo baravuze uti abatwa bo baragowe, baragatoye, ntibaba muri utwo dutsiko, ariko ibikorwa bibi n'utwo dutsiko, ibikorwa bibi by'utwo dutsiko bibagiraho ingaruka zitagira ingano. Uravuga uti iyo bitaba ari ukwihangana, nk'umuntu wese uba imbuto agategereza ko izera, abantu bagombye mu by'ukuri kuba baracitse intege. Bavuga uti ikintu cyo kuba imbuto tugomba kugira icyo kintu cyo kwihangana, tukamera nk'abahinzi, mbese tukagira ikintu cy'umuntu yakwita sagesse, wisdom y'abahinzi. Ugira gutya akavuga ati abahinzi n'aborozi, ati iriya nkoko ndayoroye, nzareka itera amagi yaturage, noneho ntegereza imishwi nayikure, bityo ngira inkoko nyinshi. Uko kugira gutegereza nyine umuntu dukesha mbese mu gisekuru cyacu cy'abahinzi n'aborozi, twagombye kubikomeza nyuma y'uko twagiye no mu bindi bintu birimo amashuri, ariko tukagira buri gihe icyo kintu cyo kumenya kwihangana, kumenya gutegereza, ntituhukire byihuta cyane nk'uko udutsiko dukunze kubikora. Ibyo bintu wabitinzeho ni cyane. Uvuga uti gusarura, uvangura bibijya ku kanya ngo ejo usarure, mu bintu wakagombye gutegereza wenda amezi menshi cyangwa se n'umwaka bitewe n'igihingwa. Uti ibyo bintu nyine ni indwara y'udutsiko ituma n'ibyakagombye kumera neza bimera nabi. Avuga uko kwihangana dukomora kuri utwo dutsiko twagiye tuyogoza igihugu, byagiye nabyo uko kubura kwihangana nyine nabyo byagiye bibura mu Banyarwanda. Wavuze ukoresha n'ijambo icyongereza rimera nk'igifaransa, mu by'ukuri patience, ndibaza patience mu cyongereza. Ukoresha n'irindi jambo ukomora mu bwana bwawe rya ndiyubwo. Uvuga uti harimo abagore bagira gutya nyine akaba yacu umugabo, ngo bakaba ari bandiye ubwo. Mu by'ukuri kutazigamira ejo, ndakureka bigaruke ko iryo jambo nanjye ryandiye ubwo sinari ndize. Ikintu cya gatatu watinzeho, wagize uti tugomba kugira umutima wo kwiga no kwigisha. Ukavuga uti umwarimu mwiza ni n'umwarimu umenya kwigira kubo yigisha. Uti abanyarwanda miliyoni 11, iba buri wese, kubera ko buri wese afite icyazi kurusha undi, kandi yakwigiraho n'undi. Atiba buri wese yari afite umutima wo kumenya kwiga no kumenya kwigisha. Ati rwose, ati wazasanga mu gihugu tugize abantu bakomeye cyane, nk'uko ibihugu nka Amerika zagiye zigira abantu nka Bill Gates, cyangwa se mu bindi bihugu by'abakoze umuti wa penicilline, ndumva ari Self Fleming, nubwo utamuvuze izina, ndumva aho uri mu Bwongereza. Uti
haramutse habayeho abantu nk'abo habayeho umutima wo kumenya kwigisha no kumenya kwiga no kumenya cyane cyane ko ibyo ngibyo uvumbuye utavuga ngo nibigira akanaka akamaro ngo ni bibi, ukavuga uti bizagirira akamaro wese uzumva byifuza ko bimugirira akamaro, kugira umutima wo kwiga no kwigisha no kugira ngo nyine ugere kuri umutima w'ubucuruzi ugiye kugeraho nawe wavuze, ni ibintu nabyo watinzeho. Icya kane nyine nari maze kukivuga, umutima w'ubucuruzi utariko bitari nk'abacuruzi bo mu dutsiko tuba twabayeho ku bwa Habyarimana ba Kagame na FPR-DMI, aho nyine basibanga byose, bagasibanga ibintu byose. Uti kuba umucuruzi mwiza ni ukumera nyine nko Bill Gates, ukaba umuntu wahanze cyangwa se wahanze penicilline, nabyo mbigarukeho warabivuze, wari ugeze cyane cyane mu gicuruzi, hakabamo iyo esprit, uwo mutima win-win, kugira ngo nyine niba wungutse unatekereze yuko rwose uwo muntu ugiye gucuruzaho nawe niyishima nawe ubwawe bizagira ari icyo gicuruzwa cyawe bizakigira akamaro, ari nawe ubwawe bizakugira akamaro, ugatekereza n'ubucuruzaho nyine ukagira umutima w'ubucuruzi, ariko umutima mwiza utari umutima uranga udutsiko nyine duhangika. Hari terme iba mu Rwanda bita guhangika, ni ukuvuga gufata umuntu ukamusondeka ukamuha ikintu kimubabaza cyane, ahubwo kandi yabigitanzeho ibintu bityo ntabone icyo yarakitezeho. Ikintu cya gatanu wavuze wakomojeho ukakivuga nacyo ukagitindaho, uti kugira mentalite, umutima, mentalite ya discipline. Uti nta kintu abantu bashobora kugeraho na gatoya, nta kintu dushobora kugeraho na gatoya tudafite discipline. Uti kugira discipline mu bitekerezo, mu bikorwa, mu byo tuvuga, mu byo dukora. Uti yaba twari dufite umutwe ufungutse, watinze n'iki ku kintu cyitwa umutwe ufungutse wabuvuze henshi. Uti iba twari dufite umutima ufungutse imyaka myinshi tumaze mu mahanga, twakwigira byinshi mu bihugu twabayemo. Uti kumenya kwigira ku bandi nk'abanyamahanga, tukagundira ibyiza ariko byacu byo mu muco wacu biri byiza. Ati ibihugu Ubufaransa, Ububiligi, Amerika uti na ntoya u Rwanda rusha imyaka y'imibereho yo kubaho. Uti ibyo bihugu byose byagiye binyura mu nzira zigoye, bimwe na bimwe bikanyura mu ntambara zikomeye, ya kabiri, ya mbere n'izindi zabayeho. Utariko rero bakabasha kubyivanamo, bakahavana imbaraga zikomeye. Uti kuki rero tutabasha kugera ku byo ibyo bihugu byagezeho? Ni ibyo rero wavuze uranasoza mu gusoza uza kugira uti reka mbabwire ku tuntu tubiri. Uti tugomba kugira igihe cyo gutekereza ku bibazo bikomeye dusangiye. Uti niyo twafata iminota byibuze nk'icumi ku munsi tugatekereza kuri ibyo bibazo bikomeye dusangiye, tugatekereza kuri ubwo buryo bwo kubibona ibisubizo byibuze iminota 10 ku munsi, ibyo byose byatuma dutera imbere. Ikintu cya kabiri nacyo wasozeje wavuze uti tugomba gusubiza amaso inyuma. Uti muri uko gusubiza amaso inyuma tukareba ukuntu hari abanyarwanda benshi batuvuyemo batagize amahirwe nk'ayacu, batagihumeka nk'uko duhumeka. Uvuga uti tufite privilege. Uti mbese turi nk'ibikomangoma, kumwe bavuga ngo bivukana imbuto, tudifite privilege kandi ntacyo twatanze yo kuba tukiriho tugihumeka. Uti iyo privilege rero, ayo mahirwe kuba Imana yarayaduhaye nyine mu by'ukuri tutarayakoreye kurusha abo bandi batayafite. Iyo privilege, ayo mahirwe araduha obligation, araduha umukoro, araduha responsabilité kuba ariho uno munsi n'abazavuka ejo n'ejo bundi, kugira ngo tugire icyo tumara, kugira ngo tugire ibyo dukemura byananiranye kugeza amagingo aya ngaya. Ati kandi tukanashimira n'Imana nyine yatumye tugera kuri ibyo byose, kuko wanatangiye ikiganiro cyawe uvuga uti ndi umuntu wemera Imana cyane rwose. Uti kuri ge niyo iba ingejeje ahangaha, niyo tugejeje ahangaha. Uravuga uti dutangira urugendo rurerure, uti tuzakora byinshi n'abazadukomokaho bazagire aho bahera. Uti iyo privilege, ayo mahirwe twagize, uti rwose tugomba kuyabyaza umusaruro. Uti kandi rero iyo privilege mwampaye namwe umwanya wo kubayobora, ntitugomba kuyitatira. Ibyo twiyemeje tugomba kubikora mu mutima mwiza, nta gushihurana, nk'uko iyo ngeso mbi nayo yagiye iranga udutsiko n'abantu bagifite umutima w'udutsiko.
muvandimwe Theogene rero nsuye mu magambo ya mu by'ukuri ariko sinshobora kuyavuga nka nyirayo. Nagira ngo ufate ijambo noneho ugende wenda udevelopa ugende ijambo ku rindi ureba ute nk'aha ngaha uti nashaka kuvuga iki ngiki cyangwa se uti nakongeraho iki ngiki. Ijambo ni ryawe muvandimwe Theogene. murakoze cyane rwose bwana Joseph Ngarambe, uranyumva? Ndakumva neza cyane. Mbanze ngushimire cyane ukuntu mu by'ukuri umaze amezi menshi tugifite radiyo ihuriro kugeza kuri aya magingo mu bibazo biba byoroshye bya tekinike, ariko buri gihe ibitekerezo by'abanyarwanda, ibitekerezo byacu ukabona ibyo ari byo byose uko byahitana. ngo mbanze ngushimire Joseph kandi mbivanye ku mutima. Icya kabiri ni uko ndabona igihe tubanye gike cyane, nagira ngo nsabe, iki ni ikiganiro kiremereye cyane, wenda tuzagicemo ibice bibiri. Ubwo wenda niba bigushobokeye uzashaka undi mwanya tugakora, kuko uyu munsi wenda ndavuga ku kintu kimwe gusa, ko ngomba kuva muri studio wenda mu yindi minota 15 maximum 20. Nagira ngo rero ngusabe niba bigushobokeye uzashyire kuri program igice cya kabiri ndetse n'igice cya gatatu. Ndatekereza ngo ni ibintu birebire tuzabiganiraho tubishyire kuri gahunda. Mubishyire kuri gahunda. Ngo rero nahere ku ukuntu mu by'ukuri ibyo navuze ubivuze mu magambo make, uvuze neza cyane ku buryo bishimangiye ubu twiganira ni nk'abantu bari ku gicaniro twiganirira nimugoroba, kuko nicyo twiyemeje ko tuzajya tuganira mu ituze, nta huti mbese nta kintu cyashaki kituriho, tuzajya tuvuga ibyo dutekereza, ibyo twemera. Burya ntibinagoye abantu bavuga ibyo batekereza banemera. Ntangirire no kuri nkutangeho urugero, ubundi ntibinasanzwe kugira ngo umuntu atangeho urugero undi kandi yicaranye, ariko ndavugaho ibyiza ntabwo nkuvugaho ibibi. Urumva nkuko nahoze numva usobanuye ibyo navuze, nkumva ahubwo ubivuze neza kurusha uko nabivuze. Icyo bivuga rero icyo bivuga ni uko muri kiriya kintu wenda ni nacyo ndi buvugeho uyu munsi gusa, cyo kumenya uko uba umwarimu mwiza ariko ukaba n'umunyeshuri mwiza. Urabona Joseph, kumenyana kwawe nawe ntibirenze imyaka 6. Twamenyanye mu kwezi kwa 12 umwaka dushinga ihuriro Rwanda National Congress. Ntabwo twari tuziranye y'icyo gihe, ariko ntabwo mpereye kuri icyo ngicyo cyo kuvuga nti ushobora no kubana n'umuntu cyangwa se ubana n'abantu utazi neza akamaro kabo uko kangana, ubushobozi bwabo uko bungana, kandi iyo ushoboye kumenya akamaro k'umuntu n'ubumenyi bw'uko bungana no kugira ngo ubabyaze umusaruro, hanini biragora. Impamvu rero mbivuze ni uko tutaratangira ihuriro rishya no kugeza kuri aya magingo ubwo turi muri Rwanda Freedom Movement, icyuko mu by'ukuri ufite impano y'ubwarimu ntabwo nari nkizi. Tutaragera kuri iyo stage yaho ushobora kujya kuri radiyo ugasobanura ibintu, nubwo hari bimwe abantu nyine ko twiyemeje kuvuga ukuri, hari igihe muri uko kuvugisha ukuri hari abantu bishobora kumva bitoneka, ariko niko twiyemeje yuko natwe tugomba kwitoneka mu kuvugisha ukuri, kuko ayo mateka y'igihugu cyacu si twe twayabayemo gusa, abandi bayabayemo gusa, aho twese turayasangiye. Icyo cy'uko Joseph uri umwarimu mwiza, nagira ngo nkigushimire kubera ko nk'ubwo ngubwo usobanuye ibyo bintu
magambo make numva nanjye ubwanjye biranyuze kuko ubwo urumva ko wameterije iryo somo nk'umunyeshuri ariko uyu munsi waryigishije. urakoze uyu munsi waryigishije. nanjye narahigiye, umuntu ariga mu by'ukuri turigishanya icyo rero nagira ngo rwose nkishimangire, wenda ni nacyo ndi butindeho nimbona mfite akanya kandi gato ndagira indi ngingo nafataho, kubera ko mu bwarimu iyo tuvuga ngo igihugu cyacu tuvuge tukisha ishuri, tukavuga tuti umubare w'abantu barimo n'uwo mubare Yosefu sinjya yuko abanyarwanda bangana iyo ushyizemo abari hanze y'igihugu n'abari mu gihugu. Nabonye u Rwanda kuvuga ko bari hafi kugeza 3,000,000 niba ari tekinika kugira ngo babone imfashanyo, sinzi uko bungana, kubera ko n'ibyo kubarura ntibijya bikorwa neza mu Rwanda. Ntabwo bikora neza, imibare ni ukuyifata nyine ukwiri, ariko barayitekinika nayo bigaragara. Barayitekinika. Urumva rero uko tungana kose mu gihugu, icyo nagerageza kuvuga uwo munsi ni uko ibintu byose tubamo mu buzima, iyo ufite uwo mutima wo kumva ko ugomba kwiga kandi ukiga kugeza igihe uzavira kuri iyi si, nta gihe cyo kwiga kijya kirangira, kandi kwiga si ugufata igitabo ngo usome gusa, ahubwo ahanini ibyo twigira mu byo dukora, tukigira mu byo tureba, tukigira mu bo duhura nabo, ibiganiro tugirana nabo, tukigira ahantu tugenda tujya. Ndibuka kera za 90 ibintu byo twigaga kuri amateka y'isi ndetse na geography sinzi uko harya geography mu kinyarwanda bayita ikiyoze. ni geography, nuvuga geography ni kimwe no mu gifaransa barabyumva abantu bayize geography, ni ukumenya mu by'ukuri imiterere y'isi n'ibidukikije, ni ukumenya imiterere y'isi. Yes, kubwo ntaraza hano muri Amerika cyane nkiri muto, turi muri FPR mu Nkotanyi, naje no bwa mbere na mbere muri 91, ariko ahanini uburyo umuntu aba afite igishushanyo, wumva ngo Amerika iyo utarigeramo hari ukuntu uba ufite igishushanyo cya Amerika cyo wihaye, mbese ibyo wize abarimu bakwigishije, ibyo wize, ibyo wakuye muri za sinema n'ibindi nk'ibyo. ariko ndabibuka iyo ugeze ahantu ahanini uhita ureba ko cya gishushanyo wari ufite mu mutwe wawe cyaho ugeze, icyo gishushanyo nari mfite cya Amerika mu mutwe wanjye n'igishushanyo cy'ubonye imbere yanjye, ukabona ko ari ibintu bitandukanye. Rimwe na rimwe hari ibyo usanga utaribeshyeho cyane, ariko ahanini igishushanyo cy'uba ufite usanga ko kidahuye na realite y'ukuntu ibintu bimeze by'ukuri. N'u Rwanda rwacu iyo twese dushoboye mbese kumva ko turi abanyeshuri beza, abanyeshuri bahora bafite iyo nyota yo kwiga buri gihe, kandi tukayifatanya n'iyo kumva ko dukwiriye kuba abarimu, kubera ko ubwarimu nta kindi ni ukugerageza kureba ko ibyo uzi ushobora gufasha abandi, ariko kubafasha cyane cyane apana kuvuga ngo batekereze nk'uko utekereza, ariko kubafasha kugira ngo bitekerereze ku giti cyabo. Nicyo gituma n'abana turera mu ngo zacu, umwana aravuka ukamurera, ariko muri uko kumurera ntabwo rero uvuga ngo yaba uyu mwana wanjye rwose yazaba atekereza nkanjye, akamera nkanjye, kuko byo niyo waba ubitekereza hari igihe ababyeyi dutekereza dutyo, ariko twibeshye, kuko uruhare rwacu ni ugufata umwana ni ugufasha umwana kugira ngo akure azashobore kwitekerereza, azajye mu ishuri, amaherezo ashobore gushaka, ashobore kugira abana be, azagera abuzukuruza kugeza igihe nawe azasazira nk'uko nawe uba uzasaza. Ntabwo rero muri kwigisha ntabwo bidusaba ngo buri muntu tumureme nk'uko twishakiye. Impamvu mvuze ibyo ngibyo ni iyihe? Ni uko muri ya makosa, ukuntu udutsiko twayoboye u Rwanda amagana n'amagana,
bikagenda bikagera muri za rucuncu bikavaho, icyo gihe hakaza abakoroni bakagira ibyo batwigisha, nabo tuzagisubiraho nituvuga amateka, kuko hari ibyiza twavanye ku bakoroni, ntabwo ari ibibi gusa. Ariko hariho hari ibyiza byinshi byo ibibi nabyo twagiyeho n'ibyiza. Hari naho baturoze nabo. Hari naho baturoze. Ngo mvuge kuri icyo nuko udutsiko buri gihe utu dutsiko twagiye dutegeka u Rwanda, nanga no gukoresha ijambo kuyobora, kuko ubundi ubuyobozi ni ikintu positive. Iyo umuntu uyobora ubundi umuyobora neza, ntuvuga ngo namuyobora. Ubundi uyobora neza ni ugutegeka nyine. Nabi ndetse gutegeka nabi. Kugeza kuri aya magingo, iyo wumvise y'agatisimo yo nanjye nahoze ntera y'inkotanyi, ukareba agatisimo ya MRND yo bahozemo, ukareba agatisimo ya Parme Hutu mbere yabo, ukareba agatisimo y'abakorone, agatisimo y'ubwami, buri teka uko bumva ibintu, uko babona igishushanyo cyo bafite mu mutwe wabo, bashaka kuvana icyo gishushanyo cyo bifite mu mutwe wabo, bagashaka kugira igishushanyo cyo buri munyarwanda wese akwiriye kuba afite. Ni nayo problem no kurogeza kuri aya magingo ngubu duhanganye n'iki kibazo nyine cyo kumva nka Kagame na kariya gatsiko ke ka DMI baravukanye imbuto, ubu bakaba biyimitse, bakazamara imyaka ngo yo bashaka, bakazareba abandi ngo babisigira, kuko icyo nicyo gishushanyo bafite cy'u Rwanda, n'uko u Rwanda rukwiriye kuba ruyoborwa, rutegekwa naho. Urumva rero ntabwo umwarimu mwiza ariko akora umwarimu niyo uri mu ishuri. Nigishije muri kaminuza, nigishijeho mu mashuri ya secondary, nigishijeho ndetse kera tukiba mu mpunzi, iyo twajyaga mu biruhuko badusaba ko tujya kwigisha aho ngaho mu mashuri y'impunzi nk'abavolonteri. Najyaga njya kwigisha, uretse ko ntari nzi ukuntu abantu bigisha, ubu ngubu nibwo maze kurushaho kubisobanukirwa. Ishuri umwarimu nka mene wa muntu uba uyoboye orchestra, wundi ujya imbere afite agati arimo kubwira mbese gutanga, urabyisho cyashaka kuvuga Yozefu wa muntu. Ndabibona neza kagati nyine umuntu wafashe. Ntabwo ari uririmba, ntabwo bari uririmba. Oya. Hari abafite kuririmba batya, hari abafite ibikoresho bitandukanye, umwe akamenya ukuntu agomba kuririmba, ariko kubera ko aba bayoboye bakamenya aho bagomba guhuriza kugira ngo indirimbo, umuziki uze kuvamo koko ushimishije n'abawumva. Umwarimu rero mu ishuri ni umurimo we kugira ngo afashe abo banyeshuri buri umwe kugira ngo talent, mbese ibintu by'Imana yamuhaye, cyangwa se n'abatemera Imana kavukire ye ibyo yaba ubwo bushobozi bwaba afite, kugira ngo bushobore kuzamuka, buzamugirire akamaro, ariko bugirire n'akamaro yaba umuryango we, yaba ari community arimo, yaba ari isi yose. Urebye Afurika, akarere cyangwa se isi yose, abantu bagiye bahanga nk'izo ngero twagiye tuvuga za penicillin cyangwa se ba Gates, urumva ko ibintu bakoze bagiriye akamaro abantu benshi. Uko rero kugira ngo ube umunyeshuri ufunguye mu mutwe, ahanini bidusaba, hari za sitasiyo tugenda tunyuramo, bikadusaba yuko umera nk'umwana. Urebe uba ufite twese, Yozefu urabizi, abana bato bakiri bato n'abandi murabizi, ababyeyi bafite abana, ugira utya mwagenda mugiye ahantu muri restaurant, abana mbese buri teka bahora bafite mu cyongereza bakita curiosity, no mu gifaransa amatsiko. Ukabona barajagata ahantu, mbese ugasanga twebwe nk'ababyeyi cyane cyane ko tuba dushaka kwerekana ko dufite discipline mu family, abana ukagerageza kubacyaha ngo nibaceceke, nibicare, ariko ntabwo ariyo mentalite y'umwana. Ariko baranga, bagakomeza kujya kureba aho hantu. Yes, baranga. Cyangwa se nk'ahantu uzarebe Yozefu aho ngaho, nk'ibi ngibi bitugora bya tekinike, jewe nawe umwana apfa kubireba, nta muntu
kandi ubwo jye nawe tuba twasomye bya bitabo bizana n'izi za tekinoloji, baguha telefone ugashaka kujya kureba users guide niko bayita, ya yindi iba yanditsemo ngo se ku bintu bikora, ariko umwana ntabwo ari gukora, abona iyi computer akagerageza kubikora, agakora amakosa ariko vuba cyane. Uko tugenda dukura rero niko ibyo ni ibintu muri psychology bigisha, science yigisha, uko tugenda dukura tugenda dusa nkaho duta iyo mentality y'umwana yo kuba open, yo kugira amatsiko, yo kugerageza ikintu nubwo yakora amakosa akabaza ati ndayakora ariko ndabyigiramo, ejo bundi bizamfashe kuba narametirije ibi bintu nshobore kubikora neza. Urumva rero iyo mentality yo kumera mu by'ukuri umwana muri icyo kintu cyo kugira amatsiko, cyo kureba n'ahantu ho twagiye hose, ukaba Yozefu wajya mu Bufaransa aho ngaho ukibaza, ukareba amateka y'Ubufaransa ukavuga uti ariko aya mateka y'Ubufaransa twebwe nk'u Rwanda tuyigiramo iki cyiza cyatugirira akamaro. Aha ngaha muri Amerika ugenda ukajya nk'ahantu hose ukareba, wajya nk'ahantu bakakubwira bataha niho abantu batangiye guhanga ibintu by'indege. Nta ndege yabagaho mu myaka irenzeje mu mwaka w'1890, nta ndege yari iriho. Ibintu by'indege tubona, za tekinoloji nyinshi tubona ni ibintu by'abo ahangaha by'imyaka 100 ndetse imyaka 50 ishize ndetse imyaka 20 ishize. Ibyo bintu rero ukavuga uti utari ko aba bantu ko bo batavukanye imbuto, ko bafite ubwonko nk'ubwacu, ibi bintu bagiye babigeraho bate? Icyo kintu cya curiosity ni ikintu mbese mu byo kwiga no kuba n'umwarimu gikomeye cyane, kuko umwarimu mwiza agerageza kureba uburyo afasha abanyeshuri kugira ngo icyo kintu cyabo cya curiosity ye kukicubya, ahubwo abafashe kugira ngo barebe uko bakizamura umunsi ku wundi. Nawe ubirebye rero ku rwego rw'u Rwanda, miliyoni wenda tuvuge 10, ukareba abana bacu bakiri batoya, bari primaire, abari muri secondaire, abari muri university, abari mu mashuri yigisha ubukorikori hirya no hino, bari abantu baba mu gakinjiro bakora ibintu, kuko ni abanyeshuri kandi n'abarimu. Uyu muntu azi kubaza uzarebe yigisha abandi uko babaza, uzi gukora biriya bintu by'imitarimba akamenya ukuntu abyigisha. Umuhinzi mworozi uri muri sa secteur n'iki dukunze gusuzugura no mu mvugo yacu, utu dutsiko niko kaga ni ibintu twasuzuguye kandi nibyo bidukora bituma tutaratera imbere. Tudatera imbere kuko ibyo bintu byose abo bantu bose ni abanyeshuri kandi ni n'abarimu. Ahubwo ukaba wibaza uti ese abantu uranibaza uti abantu kera hataraza n'ubu buvuzi twazaniwe n'abazungu, abantu bivuzaga byagendaga, ibyo akaba ari ibyo bita mu Cyongereza indigenous knowledge, mbese ni ibintu kavukire byo twabaga tuzi gukora, uko imbuto zabikwaga, ibintu gakondo, uko imbuto zabikwaga, uko zakoreshwaga. Bikomeye cyane, ahubwo mu bushakashatsi ubundi abantu bagomba kwibandaho kugira ngo bizana kusakara byoroshye. Yes, ariko noneho wabishyira ku rwego rw'igihugu, umutima waho kuvuga ngo ese ubutegetsi buriho kuri iki gihe, ubutegetsi bw'agatsiko bubaho, ese bwatumye tuba abanyeshuri beza, tuba abarimu neza, bahaye ugiye kubaha amanota, of course amanota make cyane, kubera ko ibibazo byinshi byo dufite ahanini dukunze gupiganwa dusa nkaho dushaka kubara ibibazo byo dufite, aho twihutira no kwibaza ngo ese ibibazo tugenda dushakisha tuzabishakishe dute. Tugomba rero kubishakira mu bwarimu n'ubunyeshuri, ariko tubivuga muri ubu buryo turimo kubuvugamo bw'uko buri muntu wese, muri buri muntu wese harimo umwarimu, harimo n'umunyeshuri. Icyo rero ni ikintu buriya tuzakomeza gutindaho, kubera ko na kimwe nk'ukuntu abatwumva bakurikiranye, ubu twashinze ishuri ryise ishuri ry'ubuyobozi. Ntabwo ari ubuyobozi gusa, ariko iyo tuza gushaka twari kuryita ngo ishuri ry'ubuyobozi ndetse ubwarimu bw'umunyeshuri, ariko ubwo niko twabyise, ariko
ibi bintu turimo kuganira nibyo tuzigisha muri ririya shuri, ariko noneho tubyigishe tunabyige tureba imbere imyaka 50 imyaka 100, kubera ko niko umunyeshuri mwiza umwarimu mwiza niko agomba kumera. Ugomba gutekereza ubu bumenyi ntabwo bugiriye igihe kuvuga ngo uvuge ngo ibi ngibi byararangiye ntitongera kubyiga. Ibyo bintu byinshi nk'uko urabizi cyane cyane nkawe Yosefu n'abandi batwumva ibyo twese byose ahanini tukajya mu myaka 2500 turimo kwiga filosofi bitwa ba Socrates, bitwa ba Plato, tukagenda tukagera muri abo ba filosofi b'Abafaransa, tukagenda ibyo bintu byose tukiga. Ubwo rero twebwe ibyo dushaka kwigisha ari iby'uyu munsi gusa, kuko harimo iby'uyu munsi bifasha gukemura ibibazo by'uyu munsi, ariko tugomba no kuziga no kwigisha ibintu bizadufasha guhangana n'ibibazo twantisipa tuzaba dufite mu myaka 50 myaka 100 imbere. Tuvuge niba tuvuga ngo dufite imyaka abantu miliyoni 11 mu Rwanda uyu munsi, mu yindi myaka 30 iri imbere sinzi za projection kuvuga, ariko mu myaka 30 iri imbere ubwo tuzaba turi miliyoni nka 22 cyangwa se 25. none se urwo Rwanda tuzarubamo dutiba tukomeza gutekereza nk'ukuntu dutekereza ubu ngubu turi aho dushihurana Umuhutu Umututsi, gatebe gatuye agati ku uyu munsi k'Abatutsi ka DMI kandi sinzi uko byagiye bisimburana. Ibyo byose bisaba yuko turushaho gutekereza tukiga kandi tukanigisha dufite mentality yo gukemura ibibazo dufite uyu munsi mu gihe cya bugufi, ariko noneho tunatekereza imbere yo kuvuga ngo igihe yoze ngo batakiri kuri iyi imyaka 50, ese u Rwanda ruzaba rumeze rute? Aho niho twashimangira kuvuga ngo ugomba gutekereza tikurura wishyira ko rure tuyimaraho imyaka mikeya cyane, kubera ko n'aba biremereza bakigira ibihinze nka ba Kagame cyangwa n'abo yasimbuye bose, akumva ko bazakora ibyo ashaka, ariko nawe igihe cyafite isi ni gitoya cyane. Biraruta ko watekereza kuvuga uti imyaka iyo nzaba ntari ku isi niyo myinshi, icyo nzasigira abandi abanyarwanda bakajya banyibukiraho ni nk'iki. Kuhora abantu tubibukira ko ari abicanyi, ari abajura, sinzi ko ari umuntu bishimisha. Kandi kuvuga ngo uzasiga ngo wubatse hari ibintu byo bita monuments ngarambe ni nka beneze za monima ni ibintu ni monima simonye ikinyarwanda cyabyo, nk'iyo tawa yo mu Bufaransa Eiffel Tower cyangwa n'izindi nka Tour Eiffel. Abantu yisumba izindi zose ni ya Washington cyangwa ya Statue de la Liberté y'i New York nayo y'Abafaransa ngo babakoreye hano muri Washington DC indende cyane ni ya Washington. Mbese bakeka nduba ari ya New York yo ndumvuga, uravuga ya New York. Hano Washington Statue de la Liberté kimwe gifite itabaza kinini cyane kirekire gifite metero nk'ijana. Hari uko bakareka kuvuga, hariho abantu nyine bavuga bati bazikibukira ku bintu byo bakoze koko, nk'uyu Washington, George Washington wubakiye mbese ari we waba igihangange cyatangiye nyine ibyo kubohora Abanyamerika, kwibohotora ndetse igikoloni cy'Abongereza, akubaka za institutions bakamwibukiraho, akibuka kuvuga ati nzategeka igihe kingana gitya, hanyuma abandi, kandi yari afite no gutegeka igihe cyose abantu bakanabimwubahira. Ariko abiwacu nyine ntabwo ariko tumva nyine twaravukanye imbuto. Ariko irindi somo ni uko batsinze Abongereza bakavuga ati ariko muri bene wacu tuzabana kandi n'ubabanye neza. Absolutely. Ariko wibuke nk'Abatutsi nk'Abahutu bamaze gutsinda Abatutsi muri 1959 ntabwo habaye umubano mwiza. N'ubu ngubu umuntu yavuga ko Abatutsi batsinze Abahutu niko bimeze, bijya gusa gutyo. Ntabwo umubano ni akaga. Ni uguhora ubwo nabi uri muri ibyo bintu tubifatiye muri iyo kade y'ubwoko gusa, kuko harimo n'ibindi bibazo by'ubwoko bwonyine buhari.
kuko no muri ayo moko y'abatutsi siko babanye neza, no mu gihe cy'abahutu siko bari babanye neza bose, ariko umuntu ayifashe ku buryo ubwo buryo irindi somo twagombye gufatiramo nuko abo banyamerika batsinze abongereza bitaga abakoloni, ariko banabakomokaho nyuma babana neza, babana neza kandi nabo no muri Amerika n'uyu munsi tuvuga murabyumva, murakurikira, twese turakurikirana amakuru y'inaha ngaha. Ubwo ari ukuvuga ngo ibintu nishakira muri Amerika, no, ariko hariho iby'ibanze cyane cyane bamenya ibintu byo kuvuga ngo uzaba ufite manda y'imyaka 4 gusa rengwa, bashobora kugutora rimwe gusa, bakumva ko icyo kintu bagomba cyubahiriza, bakamenya ko bagomba kubahiriza yuko ntafite kwishyira akizana akavuga ibyo ashaka ntabizire, bakamenya ko igihugu kigomba kugendera ku mategeko, bagomba kumenya yuko habaho inzego z'ubutegetsi zuzuzanya ariko n'uburyo zicungana. Urumva rero ibyo bintu byose mu gihe u Rwanda maze kuri iyi si ntabwo tuzi n'imyaka yarwo, kubera ko ibyo twiga uko ingana ntawe ubizi. U Rwanda rwa Gasabo tuzabigarukaho, tugerageza kubiganira dusaranganye ubumenyi. Yes, ariko icyo kintu aho tuganisha, kuko Joseph Rambabura ndavudiye mu minota cyane nk'itatu. Nta kibazo, iki kiganiro kirakomeye, tuzagisubira tuzagikomerezaho, tuzagikomeza. Yego, ndangirizeho ni icyo ngicyo cy'uko aho gusigaza nyuma zo kuvuga ngo twarushije abandi kwicana, twarushije abandi gusahura, twarushije abandi kurwana, twarushije abandi guheza abantu mu buhunzi, ahubwo twakabaye twibukira no ku bandi, twigira no ku bandi, twigira ibyo abandi bashoboye gukora, kuko ibintu byinshi ntabwo tugomba kuzongera ngo tubihange bundi bushya. N'iyi tekinoloji turimo kuvugiraho Joseph ntabwo yacu, ariko twashakishije tuzayifatiraho igeze nk'uko n'abandi bayifatiraho igeze bakayikoresha. Ariko ibintu bitatu muri buri kiganiro cy'iradiyo tugomba kuzajya tugenda tugushaho, n'uyu muryango mushya wo twatangiye kuzagenda tugushaho, nicyo kintu gikubiye muri ariya magambo atatu, ariya slogan yishwe Rwanda Freedom Movement. Ibyo bintu byose byose, waba uwo mutima w'ubumuntu, umutima wo kwihangana, kwigisha no kwiga, wo gucuruza mwiza, kugira discipline, ibyo bintu byose impamvu tugomba kubigira nuko kwifuriza Abanyarwanda ari ubu ari n'uw'ejo hazaza, ko amaherezo yaba mu gihugu kirangwa n'ubumwe bw'Abanyarwanda, yo kwishyira ukizana ubwisanzure mu gihugu, kuko ibindi byose bw'ubucuruzi bwabo buhanzi nta bintu dushobora kugeraho tudafite ubwo bwisanzure. Ni nacyo twanahera tuvuga ngo mu kwigisha no mu kwiga hagomba kubaho ubwo bwisanzure. Iyo mu bwonko no mu myifatire tudafite ubwo bwisanzure, nk'uko wabikoresheje umutwe ntabwo byashoboka. Amaherezo rero icyo kintu cya freedom aribwo bwisanzure. Icya gatatu aricyo cya prosperity, uburumbuke, ariko uburumbuke twifuza kuri buri munyarwanda wese, buri mwana wese, umwana w'umutu, umwana w'umuhutu, umwana w'umuhutu, ndetse twifuriza Abanyafurika haba mu karere kacu ndetse no hirya no hino, abaturanyi bacu n'abakuru n'abandi ku isi, kuko iyi si ntituyibayemo twenyine, tukabyifuriza n'abandi bafite ubukene, twifuriza ko bagomba kuzava mu bukene nk'ukuntu abandi babuvuyemo. Ayo magambo atatu ni twifuriza buri munyarwanda wese, ubumwe bw'Abanyarwanda bushingiye ku bumuntu, kandi ubwisanzure bwo tugomba guhuriraho, kuko ni uburenganzira bwacu, kandi n'uburumbuke, kubera ko twifuza ko igihugu cyacu cyazava mu bukene, amaherezo tukajya tureba inyuma tuvuga ngo muribuka cyagenze ngo abantu ngo barwaraga imvune, ngo muribuka cyagiye abantu barwaraga amacinya, muribuka igihe abantu bararaga mu tuzu tudafite amadirishya, muribuka igihe, kuko n'ibindi bihugu hari igihe byari bimeze bityo, ariko ndabivamo, tuzabisubiramo. Ariko nongere ngushimire Joseph ko uri umwarimu mwiza, ubwo mwuga wawe uzakomeza
werekane kuri radiyo ubwo uzamakaze muri rya shuri uyoboye rya shuri ry'ishaka. yes professor. Ndumva twari dutangiye mu by'ukuri icyo kintu cyo kwigisha no kwigishanya hagati yacu, umuntu akigisha akaniga. Ni igitekerezo kitagira uko gisa rwose. Ndumva ari ibintu twese bizatugira akamaro, ariko twizera neza ko nabo tubigezaho rwose bazabyumva bikabagira akamaro. Ibyo ari byose ni inshingano yacu. Ndagushimiye cyane ijoro ryiza, nako mwe ntiburira, ni umugoroba mwiza. kandi unsubiriza abo mu rugo. Ndabagusubiza nawe usubiza mu rugo. Urakoze. Bye.